Hey, Jesus Christ of Nazareth. Jenny. Clean it now. It's now. Ariko se abantu ngo gusenya no gukomanga bihurira he? Kingura ariko kugira ngo ubone. Ba witonze kurenga aho ngaho. Mbabarira, mbabarira we, mbabarira rwose. Ibyumweru byose bishize wabaga he? Dorukasi, nta n'isoni? Ubusatsi ndabona n'amenyo yarajeho urobe, asa aho uri wacomagara ko mbona ubusatsi bwabaye nk'ubwakakajwe. Uyu ni Queen, bampinduriye. Oya, winzana aho rwaserera, ngenda rambi. Ubu si ibyumweru 3 wabaga he? Umva rero mubwire madamu wanjye. Madamu biki? Nta nubwo ukeneye kunyumva se? Nkumva se, nkumva ibiki? Ubwo ngubwo uba wagiye ukava mu rugo nta Ni njyewe. Ujya he? Ni njyewe ubusatsi ngo n'ubu. Ntakubwira mbega, urumva ibyo ngibyo ari ibidanje, ntari nagusiga hano mu rugo wenyine nawe ngo ubyumve. Ariko njye ubona urandeba ukabona Queen njye ndi mubi ku buryo ntanjye ntajya gushaka abandi bagabo. Buriya ubona niziritse mu rugo rwawe ukangira ikigoryi, ubona ko ndi igicucu. Hanyuma se ibyumweru 3 bishize waragiye hera ko mbona uje uzunguza amabinga nta n'ikintu uzanye? Ariko se usigaye urya ibiki, unywa ibiki? Wambwa. Niyo zaba inshoreke ntabwo zakaza ngo zikugaburire ibintu biri gutuma uvuga amagambo nk'ayo ngayo. Ubwenge bwacu urubobi, ibiki n'ibiki. Aho uri sérieux ma? Ariko si ubwo wowe uri kwireba ukabona uri umuntu buriya? Ntabwo ukiri Queen umugore wanjye. Ubwo ntakiri Queen, wowe uri usigaye uri bugingo, mbese ndakubona kuri bugingo. Ubugingo nyine bwamugaje imitima y'abakobwa. Ariko wowe Ubu uzi hano hanze abahungu wari uzi ko n'inturo yaraye hanze iba yabaye kinoze? Hasi. Aha n'isoni kwigamana n'ikintu. Ese ubwo kumva uje witwaje iki ku buryo ngewe uje kwirwa untera iseseme? None Nta n'isoni? Bivuze ngo ntabwo ukinkeneye. Ariko uza aho abayobozi bari bangeze baza bareba bugingo, bugingo, ese ubundi Bugingo se nari nabatwaye nyine? Njye ndi umujura, njye bugingo ni umujura, ako ntukaciye hejuru nawe. Baraje bagupakira, itonde, itonde gake, uraje urebe. Wowe nzi ko nabo bari kuguhiga hasi hejuru. Yewe, ntunzaneho amarere, mbabarire, mbabarire wowe witonze. Bugingo, bugingo, watuje ukagenza gake ko abayobozi bari kugushaka? Bugingo, usigaye ucuruza urumogi, usigaye ugendana n'ibiraha. Barabimenye se nabyo? Hanyuma se hari utwika inzu ngahisha umwotsi? Wirirwa ugendana n'abajura, kandi wibuke ko umuntu ugendana n'abajura nabo aba yabaye Kandi ubwo icyo ni cyarubayiza cyantanze, dore uriya munyabo. Atagutanga aragutanga se. Basi ngambwira détails ko bazipanze zose. Bazipanze zose se ko njya kubona nashyira ikiyiko mu kanwa ngo bugingo, bugingo, hanyuma urambaza ngo uko babipanze? Njye mbanze imipango y'abayobozi, kujya kuza. Akangabanya nk'ubwamba nawe, mbwira icyo twakora, reka uravuga ngo. Icyo twakoze twagikora. Waragiye mu gasozi, umaze iminsi ubahe? Nabonetse, ngaho mbwira. Wabonetse se? Wabonetse, nta n'isoni ngo nabonetse. Ucyuye iki se? Wirirwa unsiga mu rugo gusa njyenyine, nta n'isoni? Kandi ntabwo uyu masinzi no kurarana nawe. Wamaze wazabiretse se? Nkabona uyu mugore Ubwo se asigaye afite ibyumweru abantu. bingahe maze ndara mu nzu njyenyine? Ubwo urumva ko Kandi uri kugaragara nk'umuntu ufite abantu ndamaze. bakugora sha. Bamaze. Byo gufungwa Nabo byanjye. nzanabasha. Ahubwo noneho nerure ngushyire ku kuko nanjye umaze kundamira, umaze kongera aha, umaze kuntera iseseme. Erura, erura ikintu wari ugiye kuvuga. Erura. Erura ariko se wa Ariko buki buriya iyo mwebwe ahubwo ukiri umugabo koko. Urirwanya gutya. Ndirwanya ibiki? Umva, cyakoze nanjye ndaje ndakwereka, ndagukosora yewe. Utagira ngo Ndagukosoza ibikorwa, ubwo uri bumenye ko Saka akantu nibafunga koko kazangemurira. Ngiye ntujye mu Nashatse mu bwoko bubi. Aho wari uri nari mpazi. Nagucanga nk'iki, byibura nk'eshatu ugahita umenya icyo ndi cyo. Ariko uzicanga nde buriya? Kunyuzamo icyo ubundi mu bagore b'abagabo bawe. Ngewe nzakwereka yuko ngewe noneho nahindutse. None umwana no kunkura. Oya, nzakwereka ko ngewe nahindutse. Ibi ni icyo mukabya. Iyi ni gahunda yewe yewe. Ahubwo wowe uza Aho se mwendaza kubakiza? Aho ntabwo wakivanze mu bibazo by'umugore n'umugabo. Ikibazo cyaduteranyije. Bareke mwicane. Turaka twicane se ubundi ubwere iki ko tutari gukina filime? Turashize none. Vuba aho ngo. Buriya nkuriya ngiye aturuka hepfo. Kubana n'abantu ntabwo byari bijyanye nawe. Abasanzwe kandi isumira. Ngo wenda ukurikire. Aho. Nk'uyu mugore uretse njyanye. Wengera kumubwira, usibye ko kiriya kigage kikwitambitse, ugiye nkareba nuko nari ubundi nawe gufashe gutya. Dore ngo rumfashe gutya ngaho. Oh, Gutya se. Uriya muntu nawe aranyiciye, buriya mba nkwivuganye aha ngaha. Arashatsira. Eh? Buriya ntabwo ubizi, buriya wowe nakurwaye. Queen, ni we nashatse cyangwa abantu? Ndakurwaye, ndakurwaye. Ko biri mumaze kudukiza se biranga. Maranye iminsi ngenza kwica buriya. Akoze ibi bintu Niba bibahora. nzakwica njye. Urebye ikibazo mfite warahindutse. Ako buriya uri Hey, Jesus Christ of Nazareth.